Ibyo mwakoze bitazabakora. Nsanga igisambo kiri ku marembo yanjye, ni igisambo. Umva mwana, wambabari, tuza mwana. Umurozi njye nabufite, mbwira ni cya. Mama. Ngira ute? Akira wa mwenda. Reka uzawu. Ngira ute? Ngira ute? Kandi kakubwire. Ngira ute? Ngira ute? Nushaka umukanda, ntabwo nongera kumwitambika. Kandi kakubwire. Yakamwiciye muto. Oh yes, reka nongera ngo reka dukurikiranye kuri Neza TV Show, muri kumwe na Nyakiro Rwanda Rwanda rwakazamurisha by'abantu bose kutono saa nimugoroba saa mataraka cya cya gasamo cyari kuri Neza TV Show. Wirebere byinshi byiza twakwa gutegura umwaka, dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Gusa kuri subscribe mbutari wayikora, ndetse no kuzana kugira ngo usaba cyane kujya sharing ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye z'isi. Maze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kunyandikira muri comment ngo ndebe cyakunze itakuze, kugira ngo amenye ngo ndongera iki cyangwa se ndagawa iki. Reka nguhereze ikaze wari muri Amerika za Afrika, Australia, wari mu gihugu by'ubuturanyi, Uganda, Burundi, Kongo cya Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba, mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko ugenda twigaragariza Imana izajya ibigora umuca. Maze iminsi nkubwira ngo gira neza wigendeye, ibyanga byakuneze zisanga imbere, kandi neza y'umuntu niyimutera gukunga mugana atowe bose wireba. Mw'abantu mwe, natinze. Impamvu mbabwira ko natinze, akaga kacitse umurizo, ngo wa muntu wamfashe akamvundaguza, akankubita hasi, akanyambura ubusa, akanshwanyagura iyi myenda, akagira ibiki, yiyiziye i Kigali. Umusaza wa Rusi ngo yaje i Kigali, yacamatanye na wa mugore waroze nyina, yacamatanye na wa mugore ubereye nde, ubereye nyina nyirabukwe, ngo kabaye ivumbi ryatumutse, agati katuritse kandi kameze. Kubera ko ngiye karitsiye y'iwabo nyizi, nahageze, dore ngaha karabaye, karabaye, mbare mu ndebere n'izina ry'Imana. Wakwica atari wowe, kongera kwica uyu munsi wowe. Nta n'icyo wowe wakora. Kongera kwica uyu munsi wowe. Mumbare mu ndebere. Ibyo birozi byanyu se Ntacyo ntabwo mwera wakora. kwishyira hasi? Ntacyo Ibyo birozi byanyu ntabwo mwera kwishyira hasi. Uzamwica. Ibiki dushyira Uzamwica. hasi? Uzamwica. Iki dushyira hasi? Uzamwica. Iki dushyira hasi? Ndakubaza, uzamvuye, uzamvuye? Uvuye hese? Uzamvuye? Nubwo wava muri Tanzania, ntabwo waza Ba unkanga. mubyeyi we, ba mubyeyi we, uremera kuvura mama? Ntabyo wemera? Njyewe nubwo Uremera wava gupfa? muri Uremera gupfa? nubwo Uremera wava muri gupfa? Tanzania. Ntabwo wemera gupfa? Reka reka, nubwo wava Uremera muri kumuvura? Tanzania, Ntabyo wemera? Ntabyo wemera? None se ari kwemera ko ari Ntabwo wowe wemera wamuroze? kuvura mama? Ntabwo wemera Nyine kuvura ari mama? kwemera ko ari wowe wamuroze. Ndemera iki? Icya mbere, uremera ko wamuroze? Namugize iki? Nawe wemera ko wamuroze? Muhora iki? Eh? Namugize iki? Uremera ko wamuroze? Umva, ndakubaza ikibazo kimwe. Ubushize mwavuze guki mwebwe? Ubushize mwavuze guki? Tuzamwica. Muzajya Tuzamwica, tubisubiremo. Mbare mu nde, mbare mu nde. Muzagira ute? Tuzamwica. Muzagira ute mwabigozi b'ibirozi gusa? Tuzamwica hagati y'umwana wanjye Aba ngaba ukiri mutoya, akajya nyoko w'agakecuru, nyoko w'agakecuru katikwe. Umwica kweki? Banza Ndakwica unyumve. wowe, ndakwica. Katikwe nuko yakaneye, nta n'icyo mwakora. Abo ni mwebwe muri mujanga Nta kweki? n'icyo washobora. Mwebwe muje Wanjye mujanga. wari uzi ko hano nahagera se? Njye ntabwo. Mwebwe mujanga ku makiwundi. Mama wawe. Yewe ngomba kumwica uyu munsi, uyu munsi. Nyine ubahabwiwe n'icyaha. Njyewe narahapereje ndahamenya. Ugenda- Abarozi ahantu bari hose sinahayoberwa. Genda kinga igipangu cyanjye. Nakubwiye ko mvuye hehe? Nakubwiye ko mvuye hehe? Nakubwiye ko mvuye hehe? Nyine wereka Oya, mubaze oya, reka mubaze wa mubyeyi oya, nanjye. ndakubaza ikibazo Nanjye kimwe. tubigaruke bibiri. Mumbaze. Ubugome bwanyu n'ubugoryi bwanyu murabona bibageza. Buretse tuzabibereka. Umva, ndakubaza. Arambwira ngo Ye, sinzi aho uyu muhungu avuye, ni umucika. ngo muri Uyu ntabwo Tanzania, umucika. ngo muri njyewe aho njye. Warunze, uranze, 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 uranze nyine. Oya, uranze, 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 njyewe uranze, njyewe uranze. Bare mu ndebe. Ubugore bw'iki gihe none busigaye bwabaye utugungu. Uwo None mugore arakurwa. Ubugore bwabaye noneho ubugore bw'uburozi gusa. Nta kimenyetso ufite cy'uko uwo mugore ari we. Ni umurozi njye nabufite, mbwira ni cya. Warafotoye? Uranze? Uyu muntu Warafotoye? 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 Iki? Warafotoye? Nabwiwe n'iki? Nabwiwe n'iki? Eh. Nabwiwe n'iki? Mwagabanyije. Njya Nabwiwe n'iki? kumuha, njya kumuha nyoko, twari kumwe. Nabwiwe n'iki mwabadozi mwe? Ibirozi gusa Twari by'ibiki? kumwe, njye nawe twari kumwe, njya kumuha nyoko. Banza umbwire. Ndebe mu ndebe, wareka uwo mugore mwana. Uwo mugore arakugwa. Ubushize kubwiye Ndebe. ukundi wowe mutwangaho, ndabwiwe ukibushize wowe. Ufite ifoto turi kuraga nyoko? Urayifite? Ndayifite njyewe, njye ndayifite, njye ndayifite, njye ndayifite. Mbwiwe n'iki wawe? Mbwiwe n'iki wawe? Njye mfite ifoto Ubwira n'icyaha nyoko mbwira. w'agakecuru atwara umwana wanjye. Atwara? Atwara iki? Mwambare. Atwara iki? Atwara iki? Ibintu neza. Atwara iki? Atwara iki? Atwara iki? Mama wawe Atwara iki? w'agakecuru. Mama, kandi mama, reka munsi. nkubwire, mama, reka nkubwire. Uyu munsi Reka nkubwire ikintu ugomba kimwe. kubimukura nk'ibyo Yewe wamukize ngo byose. Barakubeshya. Mama, Uri reka kunyumva? mama, reka Uri nkubwire. kunyumva? Reka nkubwire. Urambaza Reka nkubwire njyewe, reka nkubwire, sibyo? Urabimukura Wowe muri munsi. munzaniye Njye ntabwo ngo muzanye igihe Ni wowe munzaniye nabampamagaye ngo nkubite. igihe mwahereye murwana, abantu bampamagaye barabimbwira. Ndakubaza ngo Nyine reka tuza Aho nkubwire. uzundi, aho uzundi mumva. Nyine reka nkubaze, wowe uri umubyeyi nyabaki? Muzabushyira Ukwiye he? gufata umuntu w'abandi ukamushyiramo ibirozi bingana? Ndakubaza ikibazo kimwe. Wari uhari? Uburyo ameze ntabwo ubizi. Noneho kubera iyo mpamvu ubivuze kubera iyo mpamvu ahubwo muzahara icyo tuzakora. Uyu ni rwo mugore mwana. Njyewe mfite ububasha bwo kugikuramo. Narakwiyamye kandi mbwa mugabo. Bijyane byose. Ndakwiyamye mva Mfite mugabo. ububasha bwo kwikuramo ibyo Mva byose. mugabo we. Mva mugabo Wowe we. iki? Urabizi byose. Sibyo? Ndabizi. Urabizi byose. Yarabikubwiye se aza kugutuma? Aho mvuye urahazi? Utuma undi ninde muri mwe? Aho mvuye hazi? Ntabwo nzi n'uburyo yageze i Kigali. Ntabwo Uburyo mbizi. kimagezemwo. Niyo mpamvu ngomba kuraranisha n'umugore. Yewe! Nimwica mama arakira. Baragushutse. Mama Niko arakira. bakubwiye. Barakubeshye. Aho ni Numwica Oya, njyewe tuzi. Mama arakira. Wowe. Wowe. Barakubeshye. Hajya ko nabaga hehe hajya? Nabaga hehe? Nabaga hehe? Nabaga hehe? Nakuvuga ngo nubwo Mama, bavuga ngo muri mwakije- Tanzania haba uburozi mwakije uriya mubyeyi. ariko nubwo Ntabwo bwaba ntabwo umukiza se? Ntabwo umukiza? nta nicyo namukora. Ubugome bwanyu burakomeje. Aho kumukiza ahubwo Ubugome bwanyu burakomeje. Ubugome bwanyu burakomeje. Ubugome bwanyu burakomeje. Ubugome bwanyu burakomeje. Abantu ujya Ubugome bwanyu burakomeje. Ubugome bwanyu burakomeje. Urashaka iki? Ubugome bwanyu burakomeje. Urifuza iki? Ubugome bwanyu burakomeje. Urifuza iki? Mba mugore, ubugome bwanyu burakomeje. Urifuza iki? Uyu muntu uramwica. Urifuza iki? Wagabanyije ibyo bintu ukagenda Mbese ukamujyana mu Nimwica buyobozi. mama arakira. Yewe. Ibiti birahari, ibimenyetso birahari. Bamubwire. Njyewe mba Bamubwire. muzamuke hararuguru. Bamubwire. Noneho tuzaza Muzamuke hararuguru tutabakozeho. njye mbabwire. Mama zamuka hararuguru. Ibimenyetso birahari, Twe ibizibiti tuzabica birahari. tutabakozeho. Ibizibiti birahari. Tutabakozeho. Niyo mpamvu. Aho wirirwa unkoraho Niyo mpamvu. wakora. Nantoba sinzi n'ibyo Niyo mpamvu. wafashe. Bari mu ndebe. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu. Wirirwa untoba. Niyo mpamvu. Kuva mwana watuje Niyo mpamvu. ko ibimenyetso Niyo bihari. mpamvu. Cisha bugufi. Niyo mpamvu. Cisha bugufi. Niyo mpamvu. Njye nzakwica Niyo mpamvu. ntagukoze. Umva mwana nyumva. Uzanyica. Sibyo, nyumva. Urambonye. We na mama wawe. Urambonye noneho. We na mama wawe. Noneho. Ahubwo muragenda. Binagaragara noneho. Bose tuza. Njyewe ntabwo oya tuza njye nkubwire. Murajyana. Ufashe nde? Ebise ndi kubikubwira gutyo ukanga kubyumva. Urabyumva? Ibizibiti birahari by'ibyo bakoze byose nibyo bavuze. Murajyana, Watuje. we na mama wawe. Umva mwana. Turagiye ute? Tutanabakozeho. Turagiye ute? Twebwe ntabwo turwana dukorana. Ibyo ufite ntabwo Noneho tubizi. sasa noneho rero guhera uyu munsi noneho. Oya. Ibyo wamuroze inshuro zose wamurozemo. Ahubwo urasanga Uyu yahereye. munsi. Ntabwo umuroza kubitwa gutya. Nureba nawe urasanga yahereye. Wamujyanye mu buyobozi k'ibizibiti Uburozi ntabwo- bihari by'ibyo yakoze. Uburozi ntabwo bwe. Jyana tujye mu buyobozi jyane n'igipfunyika wafatanye. Nta Ntabwo kibazo. ubundi ndakwaza ikibazo kimwe ubundi muri make. Nta kibazo mfite. Hano mu ndebere. Njye nta kibazo mfitanye nawe. Mwamba bari. Nta kibazo mfitanye nawe. Ugifitanye na mama niwe ushaka kwica. Niwe ushaka kwica mama. Ahubwo nurangara gato urasanga yavuyeho. Ariko se ubwo bugome nyine ubwo Komeza uhagarare. mwana uwo mugore ura Yaka muce uramugira. birangiye. Umugore uramugira tuza mwana. Yakamwice. Yakamwice. Watuje. Ntacyo wankoraho. Wambabariye Ntacyo watuje. wankoraho. Uramwicishije. Baragufunga. Baragufunga. Baragira ute? Baragira ute? Mumbare mu ndebere. Baragira ute? Uramwicishije. Baragufungira wa mugabo. Wambabariye koko. Mwatuje aba bantu si Mwana nyine ushaka kwishyiramo se. Ngwice wowe. karabaye. Ngwice. Ntacyo wakora. Karabaye nukuri kw'Imana. Ntacyo wakora. Wa mugabo kamera aba bantu njye ubu nabareka. Nabareka ariko hano hantu ntabwo umuntu. Ngiye kumwica njye birangire. Abo wa mugabo we. Watuje ukajyana umuntu mu buyobozi. Nanjye nahageze umuntu akangwa byambana ibibazo. Umuntu aguye hano nahageze. Niko waroze mama. Niko waroze mama. Tuza mwana. Iki kibazo cyaroze mama. Umuntu aguye hano. Cyaroze mama. Urandekura. Yaroze mama. Urandekura. Yaroze mama. Naroze. Mama wambabari Uzi kwica. Ugusanze mu rugato. Kuzi kwica. Njye nsohotse mu Uzi gipangu kwica. iwanjye nigendera. Mwari muzi ko ibyo mwakoze bitazabakora. Nsanga igisambo kiri ku marembo yanjye. Nyiri igisambo. Umva mwana wambabari tuza mwana tuza. Mwana wagabanyije ibyo bintu. Wagabanyije. Kumwica njye Oya tuza. Oya mani tuza. Uyu ni umurozi ariko tuza. Wamuretse ko Imana Ujyana iki Imana izamwihanira. Wamuretse ko Imana izamwihanira. Imana. Imana izagira ute? Izamwihanira. Aho ni wafashe ubundi kwezi. Njye ntabwo uri kumufasha. Ufashe. Mwatumiranye. Ko mvuye Nyagatare nje aha ngaha. Ubundi. Njye Uvuye he? Nino. Iwacu ni nahi Kigali. Ubushize twahuriye hajye. Urahibuka. Kumva ngo Urahibuka. Ahuriye kwa nyoko kare yaje guterekana. Urabibuka. Nari nagiye guterekana. Urahibuka. Urahibuka. Reka mwice njye. Mwice burundu yanjye. Mani wagabanyije ibyo bintu. Yaje gutereta nyoko. Ni uko utabizi. Ubwo mani watuje. Wagabanyije ibyo bintu. Niho mwahuriye. Wambabariye koko. Wambabariye. Uyu muntu uko yakugwaho yakugwana hano mu maboko. Wasanga nawe nabuhaye ngo bumuhe. Yari yaje. Yari yaje. Gutereta nyoko. Yari yaje. Tereta ifuku wa kigoryi. Nyoko ngo ni ifu ni ifu. Njyewe ndajya gutereta nyina njyewe. Nyoko ngo yabaye ifu. Urabyumvise? Njyewe ndajya gutereta mama wawe. Yari yaje. Yahuriye iwanyu. Yari yaje. Yaje gutereta nyoko. Najya Akikubona Akira. wasanga nawe nabuhaye. Yari yaje. Sawa. Ariko uba muzima ubundi. Yego komanda. Ugira ubwenge. Nta n'ikibazo mfite. Ubwonko bwawe uko uwo musatsi Njye wawe nta ushambaguye n'ikibazo mfite. ni nako ubwonko bwawe bushambaguye. Iyo nguyu mfite saro ukora neza nta kibazo. Saro ni izanjye. Ubugome Yari yaje. Gutereta mama wawe. Wabyumva? Ndi umuhungu wawe se? Kandi subiremo. Njye ndi umuhungu wawe muri kumuziza. Uyu ntabwo njye ndi umuhungu wawe muri kuziza. Ahubwo yahuriye n'umuhungu wanjye bari kumurwanira. Arashaka kugira ati Bari kumurwanira. Reka ibyo mvuga ni ukuri. Yes, munyumvire. We, munyumvire. Ibintu mvuga ni ukuri, wikirirwa ngo munyumvire, wikirirwa utanga Munyumvire amagambo. ukuntu Yahuriye akasinga umva mama. Yibwirire rata. Kora icyo ushaka. Yahuriyeyo n'umuhungu wanjye. Njyewe ndahura n'umuhungu Bari wawe. kujya gute? Ninde muri kumuziza? Bari gutereta mama wawe. Nimba ibyo bintu Ari njyewe n'umuhungu wawe ninde muntu mwahuriyeyo. Njyewe icyo narwanyaga ni umuhungu wanjye, ariko mwahuriyeyo. Ibyo Umuhungu wawe byose rero. uri kumurwanira Ibyo ukora iki? byose. Nyine kurwanira Ntabwo umuhungu ubizi wawe uri kumurwanira Ongera ukora iki? usubiremo. Ntabwo ubizi. Nyine umuhungu wawe uri kumurwanirira ukora iki? Njyewe ntabwo nshaka ko Uyu nguyu si uri kuroga nyoko. Nawe ugiye kuza aguforomata agushyira ibitekerezo. Ahantu nagiye kubureba ubwo burozi, urumva? Wagiye kuza inaruguru, wagiye kuza Niba ari inaruguru. umunyamakuru, niba ari iki, niwe wanjyanye. Yantwaye no mu modoka ye. Byari ubizi? Uzi ko ngira imodoka. Mubare munyumvire. Munyumvire ukuntu satani Ariko ubundi zambara abantu. uri kwirirwa wiyambaza, Urumva, ugira hirya no nawe. hino, ugira gute, Urumva? ushaka iki? Njyewe ntabwo cyakurwana nawe. Urumva? Uri kumva? Ngo Ibyo umugore akubwiye Mbere yuko nubyumva. unyirukanka namubaze. Uyu mugore Mubaze. ibintu akubwiye nubyumva. ariko ubundi mbere ya byose, mbere gato Mubaze. ngwaze gato ngwaze gato. Mwahuriye Mbaza hehe? njye mbaza. Ngiye kwa kibazo kimwe Mwahuriye? cyaje. Mbaza ndakukumva. Ahantu twahurira urahibuka? Onera Twahuriye iwanyu se? Ndakwiyamye. Uranyiyama, wanyiyama, Ntabwo twahuriye utanyiyama. iwanyu wowe. Do, Wari waje nyirabayazana Njye ntabwo n'uyu. twahuriye iwanyu. Njyewe buriya ndi inshuti n'umuryango w'iwanyu. Ehe. Ibyo nabikubwira. Njyewe navuye mu rugo Nimba- nzi Kigali. Yes, aho. Ngeze Kigali nega moto ngera ahangaha. Wahavuye. Ndamanutse ngeze ahangaha k'uyu murozi. Mpageze ku uhiswaza wowe n'ubeshya. None Azanywe nanjye, njyewe azanywe nanjye. njyewe mpageze mutarwana. Ajye wacu twahuriye akarere kwacu Ah, ndi wakibuka. kukubaza ngo ahamagawe nande? Nyagatare se? Kuhageze ahamagawe nande? Urumva? Kuva i Nyagatare. Uragushyira ubwenge ku gihe ngo urebe. Wavuye hano ugiye itegeko Nyagatare ari kuzira gute? ni None se byinshi. njyewe hano si i Kigali si ho mba njyewe. Ariko barakugiza ikigoryi, bakugije I Kigali urahari se? Uhari Ngeze iwanyu mu cyo. uhari utoragura amagambo, utoragura amagambo ugenda uyabwira abantu. Ntabwo njye cyakurwana Mwese nawe. muri iki ngiki. Nakubwiye ngo warwara Hari iki? intangiriro y'uruhara do. Bro. Njyewe nta kandi nukunguka abantu bajya babinjije. Umuntu akaza agaforomata undi mu bwonko. Iriya njiji ngo ni rusi nayo yirirwa Mu bwonko se icyo dukoresha ntabwo nyine ukizi. Umva, kora akazi. Icyo bakoresha nyine. Kora akazi ariko. Mwabigurotse mwe. Kora akazi. Bakigize ikigoryi kinini. Yewe uburozi dore nabuhawe n'uyu. Bakigize ikigoryi. Do. Nguyu wampaye Kura ndakura wa kigoryi cy'umugore. yampaye uburozi Yebereye. ngo tumuhe mama wawe, urabyumva? Genda kwiyamye. Musubiremo. Mama wawe atazongera kujya agenda atwara abasore b'abandi. Ikimenyimenyi, ikimenyimenyi. Murebe. Ubwiwe n'icyaha. Murebe imbaraga Nyine z'abo. azanywe Ubwiwe nanjye, n'iki? azanywe Murebe nanjye. imbaraga z'abo barozi Ubundi kuki amukoze mu mutwe none mudatekereza? amugize ikigoryi. Kuki mudatekereza? Azanywe nanjye. Nta telefone Amukoze mu mutwe amugize ikigoryi. Nta na niyo njye, nta niyo nigeze ntunga. Abwiwe n'iki aho duhagaze? Nta telefone watunze. Abwiwe n'iki aho Ntabwo duhagaze? nari nzi Mama ko uri wundi umurozi. muzize iki? Njye ntacyo muhora. Ntabwo nari nzi. Ahubwo uyu Ntabwo nari nzi niwe ko wabibwiye ngo uri umurozi nimwice. bigezaho. Bose bamubure. Ninjye nakubwiye ngo mumwice. Bose Rero none bamubure. bakoze sosiyete tumuhombe none. Oya none umva ngo umva ngo yarakubwiye ngo tumwice, ngo bamwice, ngo None muri tumuhombe none. Nakubwiye ko None nyakubahwa natwawe n'imodoka ye. Nanjye ndaza Nawe kuko wakuranye. bamuhaye. Uwo nyine njye ngira imodoka. Kugira ngo wa mukecuru atamenya ko Njyewe ari ngira imodoka. ndamutuma. Rondeko. Bamugize ikigoryi uyu nguyu. Ntibirangiye se? Sinzi niba mugize ikigoryi. Umwenda wanjye ntabwo urwara. Ntabwo umwenda wanjye ari uwo Uyu kurwana. uyu nawe uzongera kubona nawe upfe nuko mama yapfuye. Urumva mwabirozi mwe. Uzawuzana uhamagara gusa. ukomanga ku gipangu Eh, ati mama ngira ute? akira wa mwenda. Reka uzawu. Ngirute? Ngirute? Kandi reka nkubwire. Ngirute? Ngirute? Nushaka umukanda ntabwo nongera kumwitandukanya uyu Kandi nguyu. reka nkubwire. Yakamwiciye muto. Uranyica se nanasi urabumwishe. Arabanyishe se njye. Nanasi urabumwishe. Arabanyishe se njye undebe. Harasigara babiri bakurwanya. Kigore ubu bose iki kigoryi cyari gitangiye kuntunga Yego komana, wantuka utandukanye, wowe turafatikanyije. Wowe turafatikanyije, wowe. Mujye mumbara. Wagira umujinya utawugirira njyewe. Shonye kwibabera kuzwa ikibundi. Erega ntabyo nkwireguzwaho. Bamugize ikimara, Ahubwo nawe bamugize ikigoryi. nureba Yo ndapfa. Yo ndapfa. Bamugize ikigoryi. Mwese muri abarozi. Komeza Mwese wumve. muri abarozi. Saro buri munsi. Ujya muri saro kubera ibirozi byawe, ujya muri saro kubera ibirozi byawe. Hari n'igihe nteza imbere. Nibyo biguteza imbere. Komeza wirukanye. Nibyo biguteza imbere. Komeza wirukanye. Guteza imbere. Komeza wirukanye kuri njyewe. Yewe. Ukomeye ntabwo uzi ahantu ari. Wowe. Uziko nari nzi ko Ukomeye. uri umurozi bigeze Yesu aha ngaha. we, njyewe dufatikanyije. Uziko nari nzi ko uri umurozi bigeze aha ngaha. Ukoresha ufure. Ubu noneho ngo nawe ushobora ufite ngo vanga noneho. Hako nta buyobozi buba ino. Ndibuhave, ndibuhave. Eh! Shaje sinde ndagwanga. Eh, murebe. Byarahwanye. Mundebe. Byarahwanye, twatsiritswe. Ahubwo warapfuye. Twatsiritswe. Wewe twatsiritswe. Nyoko. Ubu nakongera kubitambika njyewe. Nyoko ari gupfa, uri kunyirukankaho, nta no kujya kumuvuza, nta no kujya guta. Yaravuye. Ahubwo uri kwiruka kuri njye. Uzasubireyo urebe uko ameze uko. Genda urebe aho ubaye. Uzagende urebe uko ameze uko. Uzagende uko ameze uko. Uzasanga ari gutitira. Uzagende urebe uko ameze. N'isambago yazijugunye. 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 Yarazijugunye zamba. Reba wowe, reba uyu. Yarazijugunye. Agenda yicaye. Njyewe hari ibintu mba mvuga. Yarazijugunye. Ubu abantu bakagira Yarazijugunye. Nta n'izo uzongera kubona anagenderamo guhera uyu munsi. Mwabarozi mwe Ahubwo b'abapapa mu kanya gusa. uhindukize ijisho wumve. Ufite telefone ngo uhamagare wumve ukuntu ameze. Mu kanya yagenda sibwo nk'igiti. Iki bakigize ikigoryi, bakigize ikintagaza aha ngaha. Aho urarindagiye. Uzi ko upfuye urangiye koko. Birakirenze. Urapfuye birarangiye. Njyewe ndapfa birarangiye. Neza. Njyewe ndapfa birarangiye. Yego ko Mana. Nta n'icyo ushigaje. Nta n'icyo ushigaje. Mwese muri ibirozi mwe. Uri kumva muri kunyica. Mwese muri ibirozi. Kugira ngo niyo ukora. Ntabwo mushobora Ahubwo gutuza. ahantu ari urahazi. Tuza mubwire. Arahazi. Imbago yazitaye. Ntabwo mushobora gutuza. Yazitaye. Ufite telefone. Ikimenyimenyi wamabyemeye. Hamagara Rusi wumve Imbago uko ameze. yarakimenyimenye. Njye nabikubwiye. Ariko ngiye kubaza. Njye tuza njye Oya. mubwire, bro. Aba bantu uri gukina nabo ntabwo bazi wowe. Batwitiranye. Ndabitiranye. Aba ni Uracu muzamwara. Aba ni Uracu muzamwara. Wowe Wowe uracu turakora amashashi ahubwo kangwe shashi. Uracu turakora amashashi. Aba ni bashoboye Wowe cyangwa uraje. babigenga. Icyo nakubonagaho Arimo ni arasimbuka umusatsi wawe nk'igikeri. nashakaga nawubonye n'umwenda wawe. Kugira ngo urushe gukora iki? Wowe ntacyo wadukoraho. Ni ibintu bibiri nashakaga. Ntashya nakumbwirire. Umusatsi wawe Twananiye nawubonye. abagome n'abagabo. Aratwaye wenda kuzi wa Nubwo kigoryi. Umusatsi wawe wawutwara, nawubonye, nubwo watwara iki, byabanye. n'umwenda Mama. w'undi mukanyura nguguhe. Ukuri ndawubonye. Ntibisho. Nawubonye. Barakubeshya. Nawubonye. Kugira ngo nabyemere neza hamagara umuntu umubaze ngo Nababwiye ko nta telefone ngira. Ntukayigire. Kukuvuga ngo urasanga nyoko kugera asimbuka nk'igikeri. Mama. Bari barakubwira ngo Hari ngo ibintu ngo bakuroze, ngo bakugize uti. Have, have, have. Njyewe hari wowe wajya ukajya kwita kuri nyoko. Unyataka, unyanjama, umfatira hasi no hejuru, ntabwo aricyo kintu kiri bukize nyoko. Narabikubwiye ngo mu gihe utari washyira ubwenge hasi ugakomeza kwicara bucuma butagira ingata, ugenda ushakisha ibintu bidafite 12, uriya araje aguforomase mu bwonko, akumvishije uburyo nagize uruhare mu kurogwa kwa nyoko. Uraje nawe ubishyize mu mutwe wawe, ubihaye intebe, ubyicayeho, urabyicariye, ubishyize ahangaha. Ni ukuri kw'Imana, utari watuza mu mutwe wawe ngo ubone ko abantu bakwiye kwicara bakajya inama nk'abarya b'imbuto. Nzicare nande se? Nyoko biraza gukomeza kuba ibibazo. Nyine ndikubaza. Nyoko biraza gukomeza kuba ibibazo. Ndikubaza ikibazo kimwe, ndikubaza ikibazo Cyaba kimwe. kizima. Nganire nande? Nganire nande? Nganire Nganire nande? Kizima ni uko wagenda ukagira uti twese tukicara hamwe, Nyine nganire nande? tugashaka ikintu kizima Nyine nganire nande nyine? wakora nicyo twagira, Nganire kuko nande? bariya nukomeza kubashaga gutya. Nganire nande? Sawa. Nawe umurozi se, nura umurozi se, nganire Fata nande? uko ushaka, bro. Njye Ariko narakubwiye ngo ikimenyimenyi ukuboko ko muri n'abarozi uko mwebwe ushaka. urumva kugeze i Kigali ugahita usanga ahantu ndi wari wabwiwe n'iki? Njyewe ndi umunyamakuru kandi nshinzwe Niyo se gutanga umunyamakuru amakuru yose ugira ashoboka. kamera, washyizeho kamera singendaho. Urumva? Washyizeho Njyewe ahantu hose sibyo bya birozi byanyu bituma njye mugenda ahantu mukurikirana hose nyine. mba mpafite abamenyesha amakuru banjye b'ibanze. Ikibazo kirabaye, barandabuye, ndaje. Wumvishe ko navuye mu rugo. Waje ushaka aragucitse, arigendeye. Icyo nashaka ariko Ibyo nakibonye. kuvuga ngo usigaranye ibitenge Nakibonye. byo gusigaranye imyenda ye, Nakibonye. ibyo simbizi. Nakibonye. None se ubundi wowe akabazo kamwe k'amatsiko. Baza, ndakumva. Impamvu iteka ryose uri unyirukankaho ni Njye iyihe? ntabwo nkwirukanka wowe. Uri kumva? Ahubwo ikintu cya mbere ukwiye gushyira mu mutwe wawe, ukwiye no gushyira mu bwonko bwawe, ni uko ukwiye kwicara hamwe tugashaka umuti w'ibanze Hagati w'ikibazo. yanjye nawe se? Ntibibe hagati yanjye nawe, ahubwo wowe bibe hagati yabo ushaka ko biba hagati yawe nabo. Nose uri Ariko kungira umuntu inama se? akire. Muri make uri kungira inama. Nibikomeza gutya, ugakomeza mu kavuyo nk'aka ngaka, urwana ucacamba, ushanyagura abantu. Ndatekereza ko atari cyo kintu kizaguha umuti wa nyawo w'ikintu gigomba kugira ute. Ayo undi wambwiye ko witwa ndubundi? Amazina yanjye nuko nitwa, naho ntuye, naho mvuka, urumva, ndatekereza ko atari ngombwa aka kanya. Wanyita Jemuve, wanyita Nyashya, ibyo wanyita byose. Irizwi ni irihe? Nanjye ndi kumva mushiki Mpamagara wanjye akwita Nyashya. Ngo Nyashya. Tuze wa mugabo we. Mushiki wawe ejo twaraganiriye, ndamubwira ati wagize gutyo ukaganira na musaza wawe agashyira agapira hasi. Umurozi ntabwo ahigishwa itoroshi, umurozi ahigishwa amasengesho, umurozi agahigishwa umuvuzi wa nyawe ugomba kurogora uwo baroze. Icyo kintu kucyumva? Ndi kucyumva. Umurozi ntabwo ahigishwa inkoni n'amaguru, umurozi ahigishwa amasengesho, agahigishwa umuvuzi ugomba kuvura cyangwa se ugomba kurogora uwo baroze. Nuhora Bose wa mama ko yambwiye ko namufatanyije ubundi. Nibyo yakubwiye. Kandi Yakubwira n'ibintu ni byiza. bibinyemeza koko. Ko yabonye Ni uko nyine ngeze nawe- aha ngaha ko yabonye kuhagera, nawe kuki uri nta wundi mapepe, munyamakuru, ko yabonye uri mapepe, ni wowe akavuga ati- munyamakuru akavuga ukorera ati aha uyu ngaha yes, hose, sawa. ni wowe. Njyewe ahantu hose hari inkuru, nubwo haba ari hehe, nubwo haba ari muri Gaza, ngerayo. Ikintu nakubwira, shyira ubwenge ku gihe. Kwirirwa ucacambuwa n'abantu mu Rwanda is not a solution. Igisubizo kiri hagati yanyu n'umuryango wawe na Nitugira famille ikiganiro yawe, nawe se? Gushaka umuntu mukicara mukavuza mama wawe, nta kindi nawe. Mwese mba nkubwire, mba nkubwire.